twarasenze twarabwirije dusoma Bibiliya tubwira abantu ariko izo twababwiye zose nizo nukuri twababwije abantu baze kukumva ahubwo ndagira ngo mbatangarize impanda ya nyuma niwemera ukumvira uzaba amahoro ariko niwanga ntiwumvire moto uzamanuka kwa Satani uzamanuka mu muriro ntawe uzagukiza ntawe oya ntawuza kandi igihe kirageze ubwo mugiye gutaka mukabura ubatabara mugiye gutaka mubura ubatabara mugiye gutabaza mubura ubatabara kubera iki amatwi yanyu mwarayazibye amaso andastako talibangawa penostiko ego urandyohera mwana ondetako stilibanda pelostika eshada tano weko stiliba penostika egolme talasike gaya Shalostita eliba peno wanga kota heliwa tandistika pelostife golia shando talibanga hewi dokita talikista kuwa ha ndanita labokostifo egai urakoze mwana hey taliwiriganda moneta ngostika shalaliwo kota egai izuba ritararenga mugiye kubona ikimenyetso yego perosta ega izuba ritararenga mugiye kubona ikimenyetso mu Rwanda muri Afurika impande zose mugiye kubona ikimenyetso uri hose mugiye kubona ikimenyetso mugiye kukibona yego nostakasa jonde stalaba ometa kostaliba ometandikastika shaidanga jalastika ndakumva peno kubera ko mu minsi y'imperuka nibataba amaso bazabura ubugingo kubera ico kintu impamvu nkubajije gutyo ese birakwiye yuko riba shekotalibaste eganda oneta kostafo ego peno standiba wi pelokostika ego shawilo beldisteta eliba ha no tanga stika shelo pestika ego tandiwa shando star munzu y'Imana ntabwo ari usengera muri Islam ntabwo ari usengera muri ADPR ntabwo ari usengera mu madini agiye atandukanye uri munzu y'Imana n'uwizera Kristo kandi uwizera Kristo ntabwo agomba gusorwaho n'ibihe bikomeye agomba kubisengera akazamagana jambo ryaravuze ngo mwamagane Satani azabahunga mwegera Imana izabegera Satani niwe wazanye amacakubiri mu bantu niwe wazanye urwangano mu bantu urasabwa kumwamagana ago natinya kuvuga nkizo muri Amerika bakoze baravuga ngo Imana yabonye zero nabiki gihe bari guheza Imana zero ntibari gushira Imana hejuru Imana n'urukundo ariko urukundo barukuyemo muri make bahaye Imana zero numutegere gato izabaye hari namwe muzabibona Imana iri kubibona yarababaye wa mugore we yarababaye yewe munyedini yarababaye mushumba yarababaye yewe yarababaye izo wakoze zaramubabaje nawe urugo rwawe rugiye gushya ntabwo umwuka w'Imana kiri kurwanya n'abantu Imana ni so wanyuma ni mwene wanyu Imana uyifata ute mwuka wanje ntabwo azaruhanya n'abantu no ntabwo umwuka w'Uwiteka uzongera kuruhanya n'abantu Imana igiye gutembesha imivu penostiko egaye igutembane n'urwangano rwawe igutembane n'ubugome bwawe igutembane n'ishyari ryawe igutembane n'ubugome ndetse no kuraguza kwawe igutembane n'uburozi bwawe igutembane penostaliba kotalibanga rasikita egaye maze Meshaki Saduraka na Abedenego amen Bwana sifiwe haleluya abantu basigaye bakunda abantu kubera icyo babashakaho n'ubu murankunda kubera ko mufite icyo mbahereza mukunda guhabwa ariko ni mukunda gutanga Bwana sifiwe mukunda ikiva mu bantu ariko ni mukunda mwe ko ari icyabavamo ariko Imana yarabyitegereje ibona mwagize uburyarya igihe kiraje kugira ngo mutembane
umuntu uzagukunda nzagukunda kubera ko wanguriye costume igihe utazaba ugomba kuyingurira bizagenda gute umupastor akunda umukristo kubera ko ari muguta ari mu kugira ikintu azana mu kanisa iyo akennye ndacobongera kuvugana ariko uzabona ishano uzatokombera hakika ya Mungu uzatokombera wazanga wazemera uzatokombera ugiye gutemba nukuri ugiye gutemba imirimo wakoze mu magambo ntabikorwa ntago yegeze yandikwa no muri Yakobo igice cya mbere umurongo waho ndatekerezaho 22 haravuga ngo ariko rero mwumva iryo jambo ngo kandi mukora izaryo ngo kuko umuntu wumva iryo jambo gusa ngo ntakora izaryo ngo ameze nk'umuntu wireberamo mu ndorerwa mu kwasa yamara kugenda akibagirwa kumva ijambo udakora izaryo warayobye uzatemba mwese tubasuje kandi tubifurije amahoro y'Imana tubifurije umugisha w'Imana mu byo mukora byose mu byo mwekejeho amaboko byose tuvuga ngo Imana ibihire Imana ibagire neza ku manywa n'ijoro kandi Imana ibahe umugisha w'amajya n'amaza tubasuje kandi tubahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi kandi mvuga ko tubasuhuje abahereye ku mugabane wa Amerika turabasuhuje kandi tubahaye ikaze umugabane wa Aziya namwe turabasuhuje tubahaye ikaze umugabane w'Uburayi ndetse na Afurika mwese tubasuhuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cy'Imana ikaze rero mu ijambo ry'Imana aho tugiye kumva ijambo ry'Imana mwicare rero twumve ijambo ry'Imana twumve icyo Imana idushakaho muri iyi minsi nkunda kuvuga ngo ni iminsi ya nyuma ni iminsi Yesu ari kweza umugeni kugira ngo azamwishyire atariho ikizinga adafite ikizinga atariho n'umunkanyari niyo mpamvu yavuga ngo ibisarurwa ari byinshi ko abasaza bake turi mu gihe rero kugira ngo ibintu byose bigere neza ndi kumwe n'umukozi w'Imana Prophète Daniel Imana ni wishimye ko tugiye kuganira none muri kano kanya Daniel turagusohoje murakoze cyane natwe turabashoje cyane tunawapenda sana nyinyi mwenye mnatusikiliza mahali hapa turabakunda cyane tunejejwe n'Imana yongeye kutwemerera kugera hano n'umugisha ukomeye duhawe n'Imana kandi uyu mugisha nawe ni wizera urawubona mu izina rya Yesu ariko utizera nta mugabane nta nuwazigeragira mu bwami bw'Imana wabuzi bushuri igikara warize ariko utizera nutizera ibyo tuvuga Imana itukoresheje nutizera amagambo y'Imana nutizera ijambo ry'Imana nutera komanteri donc ugashaka gukirikika iby'Imana nta mugabane ufite mu bwami bw'Imana yego salimia ndugu za Tanzania na Kongo wale wa Tanzania na wasalimu wale wa Kongo na wasalimu warafiki zangu ziko American na wasalimu Mungu aendeleshe kuwabariki na wapenda sana antuka kila kitu chochote mnataka Mungu wa mbingu awabariki tena awapewe katika jina la Yesu Kristo Mungu awabariki makazi ya mikono yenu kwa kila kitu chote mumetaka Mungu wa mbingu Mungu wa dunia tena na mbingu awapokeze katika jina la Yesu Kristo mukombozi amen turabakunda cyane wale wanyamulenge uko bari impande zitandukanye naringiye kubavuga mu Giswahili kandi Kinyarwanda baracumva ndabakunda cyane Imana ibaheze umugisha ndetse abantu bose muri rusange dufatikanije urugendo ruja mu ijuru ndabakunda Imana ikomeze kubaheza umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen nawe rero turagukunda nawe ujye umenya ko tugukunda kandi tugusabira umugisha ku manywa na nijoro Daniel ugubwe neza kandi kavuga ngo imbaraga n'amavuta bikuboneke reka tubitware gucya senga Imana dukomeze tuganira Data mu izina rya Yesu turagushimiye Mana uro kubahwa yongeze ku ngingo yo kuvuga ngo uro kubahwa ndatangara numva nuzuye umunezero muri ngewe Mana Data tugiye kubana nawe ndabizi wemeye ko tuboneka aha ngwino ukora icyo wateguye gukora ngwino ukore icyo wagambiriye gukora ineza yawe igaragare imbaraga zawe zigaragare kuri TV ugaragare mwamugendagende impande zose zitandukanye ukora icyo wagambiriye gukora kandi
urokora abo wagambiriye kurokora, kandi abo kwezwa nabo ubeze, abo kwezwa ubeze, be kurimbuka kandi warapfuye Kristo kugira ngo babashe kubona ubugingo. Ubeze bezwe nawe, bezwe n'ijambo ryawe, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, amen. Amen. Ameze neza? Tumeze neza, turashima Imana. Nubwo turushywa n'abantu, ni ku muririmbyi yavuze, nubwo turushywa n'abantu tuguma no kwizera Yesu ni uzadufasha mu bitugerageza. Turageragezwa ariko tumeze neza. Kabo turageragezwa tumeze neza ariko turashima Imana. Amen. Turakomeye mu buryo bw'umwuka, umutima ni muzima. Hari akantu ndi kuvuga ngo muri no minsi ngo turi mu minsi ya nyuma, iminsi irije umugenzo ugana mu gihugu cyo mu ijuru. Ese koko iyo murebye mubona iminsi Paulo yavuze twaragezemo, ese mba twaragezemo, niki kigaragaza ko twageze mu minsi y'imperuka? Ikigaragaza ko twageze mu minsi y'imperuka sinabivuga ngo mirondore. Izo Paulo yanditse zamaze gutambuka, zarasohoye. Ariko kandi gikomeye abantu birengagije, na nico kitazatuma bakinira ku marembo y'ijuru. Ntago bazigera bakandagira. Yaravuze ngo icoge muri iyo minsi urukundo rwabeshi ruzakonja. Jambo rikagaruka rikavuga ngo uwanga mwene se wese n'umwicanyi, kandi nta mwicanyi uzaja mu ijuru. Igikomeye gikuru, urukundo rwarakamutse muri benshi, basenga batagira urukundo, bariyoberanya. Kwiyoberanya kwamaze kugaragara mu nsengero zitandukanye. Abantu benshi buzwe no kwiyoberanya, bariyorobeka, barabesha, bagaragaza abantu ko donke bakijijwe, kandi kwiyorobeka kwamaze abantu. Urukundo rwarakamutse muri bo, ariko ndagira mbabwire, mwarabikoze irabareka murarukamura, mugira ngo ihwanye namwe, ariko igihe kiraje kugira ngo muharumwe. Ntazi imbabazi Imana yakuramburiye ikiganza ntiwazitaho. Urukundo rwarakamutse, nicyo kimenyetso kigaragaza ko turi mu minsi y'imperuka. Ariko birababaje kuba twarabibwiwe, ariko tukanga kugira ngo duhinduke. Twarabibwiwe bitari zaba, zarahanuwe turabimenya. Impamvu ibintu bihanurwa ni ukugira ngo tube maso, tugire amakenga, twirinde. Kimuje benshi mu bimenyetso Paulo yavuze, nuko abantu benshi bamaze gukamya urukundo muri bo. Muriyorobeka gusa ariko nta rukundo mufite. Mugaragaza ko muri beza ariko imitima yanyu yaraboze, yaraborewe, nta rukundo mukigira muri mwe. Ubwicanyi bwo mu mitima bwarababase, mwabaswe n'ubwicanyi, mwabaswe n'ibintu bitandukanye, donke nta kamenyetso k'urukundo na gato mukigira. Ngo nagiriye umuntu ngo neza, hari abantu bavuga ngo nagiriye umuntu neza, ngo none ngo yanituye inabi, ngo ndaparitse ngo ntabwo nzongera kugirira abantu neza. Uri satani, iso ni satani. Yego. Urukundo ntabwo rucogora, ntabwo rugira igihe, ntabwo rugira aho rugera ngo rugarukira. Urukundo rugomba guhora mu muntu wizera iteka n'iteka. Yego. Uyu munsi naje mfite uburakari bite abantu b'Imana, abitwa ngo ni abantu b'Imana, niko ijambo ryavuze muri Hoseya. Abitwa ngo ni abakozi b'Imana, abitwa ngo ni abizera, barimbuwe no kutagira ubwenge, niko ijambo ryavuze. Abantu bange bishwe no kutagira ubwenge. Yego. Icyo nicyo kimaze gusohora, kandi kigiye kurimbuza benshi. Bindi zaratambutse, intambara zaratambutse, bigese nabirondora mu birebere muri Timoteyo igice cyaho cya 3 muhere ku murongo wa mbere, nayo makuru ari. Yego. Iminsi y'imperuka iri gusohora, twagezemo twayanye. Urukundo arakanvuze ngo urukundo rwa benshi ruzakonja. Ese Paulo avuga iyi minsi, iyi minsi igomba gusohora no ku bantu baba mu nzu y'Imana bikabageraho. Donke aya magambo Paulo yavugaga, yayabwiraga abantu bizera, ntabwo yabwiraga abapagani. Ni amagambo yabwirwaga bizera, kwanza nibo babwiraga, ntabizera nyine, ntabwo zabwirwaga abapagani. Ntabizera babwirwaga,
kugira ngo abizera nihaboneka ukijijwe uvuye mu bapagani uvuye hanze akaza aje gukizwa bamumenyesha aya makuru n'izi kondisiyo zo mu minsi y'imperuka ariko bose barabihagaritse ari abakijijwe ari n'abazi basanzwe baramwizeye bose bararuparitse zabwirwaga abizera Kristo ntabwo zabwirwaga batamwizeye. ushobora kwibaza kuki byabwirwaga abizera Kristo byagira ngo bigende bite? zagiraga ngo bakanguke be kurangara be gushukwa n'ibihe biri imbere be gushukwa n'uburyarya bwa Satani be gushukwa n'amayeri ya Satani be gushukwa n'ibinezeza be gushukwa n'ibyo Satani anyanyagiza kubera ko mu minsi y'imperuka nibataba amaso bazabura ubugingo kubera ico kintu. Impamvu nkubajije gutyo ese birakwiye yuko shekotalibaste eganda onde takostafo ego peno standiba wi pelokostika ego shawino beldesteta eliba ha no tanga stika shelo pestika ego wi tandiwa shandosta ki totika elasifo egome. Imana ishimwe ndakumva cyane. Ni kwibaza Pawulo yarabivuze abibwira abo mu nzu y'Imana yagira ngo birinde ibyo bitazabagiramo. Ese hari impamvu yuko ibyo bintu bibasohoye urwo rukundo rukabura mu binzu y'Imana bya impamvu yuko bigomba kubaho koko nkuko Pawulo yabivuze bigomba kubasohoraho cyangwa yababwiye kugira ngo babe maso n'ibisohora bizaje ku bandi bizabagereho? Kwari ukugira ngo birinde icambere. Yesu ntabwo yaje gupfira abindani mu nzu umwe gusa, yaje gupfira abantu bose. Yaravuze ari ijambo rivuga ngo maze gucana umuriro umaze kwaka ndacyashaka iki kandi kubera iki? Petero yamaze kuboneka ugomba kubwira abantu, Yohana yamaze kuboneka ugomba kubwira abantu, Daniel yamaze kuboneka ugomba kubwira abantu kugira ngo baze. Yagiraga ngo bikize n'abandi bazaza nyuma yaho bakamwizera. Yego. Nibatamwizera bazarimbuka. Donc amategeko y'Uwiteka impamvu ariho ni ukugira ngo tuyubahirize. Nitutayubahiriza tuzashya, ariko nituyubahiriza tuzaja mu bwami bw'Imana. Ntabwo Imana imenyerwa mwabarokore mwe, ntabwo Imana bayimenyera, ntabwo Imana ari umwana wazaye. Imana irihariye. Niwemera ukumvira uzaba amahoro, ariko niwanga ntiwumvire moto uzamanuka kwa Satani, uzamanuka mu muriro, ntawe uzagukiza. Ntawe oya ntawuza. Kandi igihe kirageze ubwo mugiye gutaka mukabura ubatabara, mugiye gutaka mubura ubatabara, mugiye gutabaza mubura ubatabara. Kubera iki? Amatwi yanyu mwarayazibye, amaso yanyu mwarayafunze, ntimugishaka kumva, ariko mugiye gukorwa n'isoni. Yavuze ngo nzabaseka mwagize ibyago, nzabaseka izo mwatinyaga bibagezeho. Izabaseka izo mwatinyaga bibagezeho. Uyu munsi uraganira n'umuntu twita umukristo, twita umuntu usenga, ibi bintu ko muri kwitanga gushya akahita avuga ati erega ibintu turimo bigomba koko. Pawulo yavuze ko ari iminsi y'imperuka tugomba kuyigenaho, ni iminsi y'imperuka. Amaze ati ku cyimbo n'urukundo rwagabanutse mutagisurana, ahita avuga ni iminsi y'imperuka tuyirimo nyine ugomba kubyakira. Nkibaza Yesu ko yaravuze ngo mu minsi y'imperuka hazaba bino bihe, Pawulo akavuga ngo mu minsi y'imperuka hazaza bino bihe. Ese nk'aba mu nzu y'Imana natwe twemere ko bidusohoraho cyangwa byagasohoye kubo twita hanze y'inzu y'Imana? Twebwe abari mu nzu, donc uri mu nzu y'Imana si ufite idini abarizwamo. Uri mu nzu y'Imana, reka maze ndaje ngagusubiza. Uri mu nzu y'Imana ntabwo ari usengera muri Isilamu, ntabwo ari usengera muri ADEPR, ntabwo ari usengera mu madini agiye atandukanye. Uri mu nzu y'Imana ni uwizera Kristo, kandi uwizera Kristo ntabwo agomba gusorwaho n'ibihe bikomeye, agomba kubisengera akazamagana. Jambo ryaravuze ngo mwamagane Satani azabahunga, mwegera Imana izabegera. Satani niwe wazanye amacakubiri mu bantu, niwe wazanye urwangano mu bantu, urasabwa kumwamagana agahunga.
ntabwo zagakwiye kudusohoraho. Oya habe na gato, nibidusohoraho tuzaba twaye Satani umwanya, kandi ijambo ryaravuze ngo mumwamagane azabahunga. Mwegera Imana izabegera. Yego. None ko byamaze gusura kubitwa ko bari mu Imana, uyu munsi harakorwa iki kugira ngo uwo mugozi baneshe ibyo bihe kugira ngo kostika? Ikintu bagomba gukora kugira ngo babaturwe bikureho uwo mugozi, icyambere ni ukugira umwete. Umurinzi yaravuze ngo gira umwete winjire, banza ugira umwete muri wowe wo kwitondera amategeko y'Uwiteka, kandi ijambo ryaravuze ngo mukorere Uwiteka mutinya, munezerwe, muhinde imishyitsi. Urasabwa kubanza kugira umwete. Wamara kugira umwete umaze kuwugira, ukamagana Satani araguhunga. Nimba nta bushake ufite uzakizwa niki? Mwuka wera yaracomotse. Nimba udakigira mwuka wera ukwemeza, umenye ngo so ni Satani. Yego. Nimba nta mwuka wera ufite ukuyobora kugira urukundo, waramutakaje, umenye ngo izo wakora zose umugabane wawe ni mu nyanja yaka umuriro, nta handi. Donc nimba waramaze kubera kuri urukundo kwawe, kubera kwemera kuyoborwa na Satani akakuyobora, ujye umenya ngo watumye mwuka wera yigendera, nawe izo wakora zose umugabane wawe ni mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Yego. Ese ikintu tujye ku kintu bita urukundo, ikintu bita urukundo muri ino minsi duhagazemo nk'umuvugabutumwa, nk'umuhanuzi, ikintu bita urukundo unagihagaze gute muri ino minsi? Ikintu kitwa urukundo cyarakamye, cyarakamutse, kandi gikamuka gihereye ku bashumba b'amadini n'abamadini, gihereye ku bashumba b'amadini agiye atandukanye, bagiye bakamya urukundo ku bayobozi b'amatorero agiye atandukanye, barangije bakigisha abakristo, bagicengeza mu bakristo, nabo baragikamura, barangije bumvira abanyamadini, bumvira Satani wakoreye mu banyamadini, ariko ntibumvira Imana. Donc ikintu cy'urukundo hano muri iki gihe kiragoye cyane. Bagishize hasi, ntabwo natinya kuvuga nk'izo muri Amerika bakoze, baravuga ngo Imana yabonye zero. N'abiki gihe bari guheza Imana zero, ntibari gushyira Imana hejuru. Imana ni urukundo, ariko urukundo barukuyemo, muri make bahaye Imana zero. Nimutegere gato, izabaye hariya namwe muzabibona. Imana iri kubibona. Yarababaye, yarababaye wa mugore we, yarababaye, yewe munyedini yarababaye, mushumba yarababaye, yewe yarababaye, izo wakoze zaramubabaje, nawe urugo rwawe rugiye gushya, inzu yawe nawe igiye gushya. Kubera iki? Urukundo ruri ku kigero cyo hasi cyane, kandi rwakagiye ku kigero cyo hejuru, rwarakamutse. Uretse kujya mubo mu nzu y'Imana no muri rusange, ubona ikintu cy'urukundo kiri kujya yicendera. Ndi kwibaza harakorwa iki kugira ngo urukundo rugaruke mu bantu? Murasenga mute, murasaba Imana gute? Nimba ari Imana yabikora, nimba ari abantu ku giti cyabo barabigiramo uruhare, harakorwa iki kugira ngo turebe ko urukundo rwongera rukagaruka mu bantu? Kuko rero mu bantu ibintu byose bigenze. Harakorwa iki? Murasenga mute, murasaba Imana, murasaba abantu ku giti cyabo? Niki gikeneye kugira ngo urukundo rugaruke muri ino minsi? Twarasenze, twarabwirije, dusoma Bibiliya, tubwira abantu, ariko izo twababwiye zose nizo n'ukuri twababwije abantu banze kukumva. Ahubwo ndagira ngo mbatangarize impanda ya nyuma. Imana igiye gutembesha umuvu, ndetse itembeje amazi atemba akubura abantu, abajane kure tostika egariba, maze intwari zihanganye zikanamba ku Mana, zigakurikiza amategeko y'Imana, zizasigara zihimbaza Imana. Jambo ryaravuze ngo umwuka wanjye ntabwo azaguma kuruhanya n'abantu. Ntabwo umwuka w'Imana kiri kuruhanya n'abantu. Imana ni so wanyuma, ni mwene wanyu. Imana uyifata ute? Mwuka wanje ntabwo azaruhanya n'abantu. No, ntabwo umwuka w'Uwiteka uzongera kuruhanya n'abantu.
Imana igiye gutembesha imivu penostikwegaye, igutembane n'urwangano rwawe, igutembane n'ubugome bwawe, igutembane n'ishyari ryawe, igutembane n'ubugome ndetse no kuraguza kwawe, igutembane n'uburozi bwawe, igutembane penostaliba kotalibanga rasikitaigaye. Maze Meshake, Saduraka na Abedenego baze kwiyandurisha izo kurya z'ibwami. Kuranyumva neza? Meshake, Saduraka na Abedenego baze kwiyandurisha izo kurya z'ibwami, bagiye gusigara bahagaze bahimbaza Imana, bagiye gusigara bahagaze bavuga gukomera kw'Imana ndetse n'imirimo ikomeye y'Imana ishobora zose. Nuko bigiye gukemuka, tugaruke kubwiriza ku rukundo. Niriye sengesho murakora kugira ngo urukundo rugaruke mu bantu, harakorwa iki? Nakubwiye tumaze igihe dusenga zose, umubwiriza aravuze ngo zose zarumvishwe, hasigaye indunduro. None Imana igiye kubarundura. Twarasenze tubwiza abantu b'Imana ukuri, tubabwira ijambo ry'Imana icyo rivuga, ariko binangira imitima yabo. Igikenya ntabwo cumbiho kubona. Haleluya! Niko zahoze yari umuserebanyi kandi yahiriye mu nzu. Imana igiye guteza umuriro, Imana igiye guteza ibibatembana kubera mwanze kumva, mwinangiye imitima, mugiye gutaka mu gihe gikomeye, muburubatabara, mugiye gutaka muburubatabara. Ariko nkugiriye inama kano kanya, aya magambo ukiyumva wahindukira vuba ukihana. Ntabwo umwuka w'Imana azaguma kuruhanya n'abana b'abantu. Ese mwebwe mubwiriza, navuze muri rusange, mwebwe yo mwisuzunya umuntu murufite urukundo, urikuvuga ngo bazabona mwebwe muri gutanga ubwo butumwa mubwiriza, ngo navuze nereye kubashuma n'abandi muri rusange, urukundo umuntu murufite mukunda abo mubwiriza? Jewe nihere ku ruhande rwanje, amazi ndi gutambutsa yamaze kunyoza, ndatanga amazi nange yankijije. Ariko ubu uri umuhanuzi, ndavugira muri rusange, ubu uri profete, ubu uri umuvugabutumwa, ubu uri umushumba, uri runaka, ufite izina rikomeye, donke ubu uri icyamamare mu isi, ariko utaritondeye amategeko y'Imana, ntabwo Imana izagutinya. Nta muntu Imana itinya. Donke ndabivuga neruye, ntabwo ngutinya, ntabwo njye iwawe, nduzwe n'Imana. Donke Imana niyo mungeri wanjye, sinzakena. Ntabwo mbisha ukuri kugira ngo ukunde unkunde, ushaka kunyanga. Ariko umenye, waba uri umuhanuzi nde, waba uri runaka, ufite izina rikomeye, ufite uyoboye intama zimeze gute, ndagira ngo nkubwire ngo nawe uzatembanwa. Donke uzarokoka nuwabaye nka Meshake, Saduraka na Abedenego banze kwiyandurisha izo kurya z'ibwami. Uri mu gukunda bene wanyu gusa, nabo ukabakunda ubaryarya, uri kwiyorobeka. Ndakunda uriya kubera ko ari cyo mukuraho. Mugiye gutemba mwembi, ndakunda uriya. Amen. Haleluya. Umuntu uvuga ngo ndakunda Daniel kubera ko ari ikimurimo gusa ashaka. Urakunda Daniel kuko nguhanurira gusa, ukabahoka mu mutima, wankunze no mu bindi mu buzima busanga ukankunda. Ndakunda bariya nibo turirimbana, abo mutaririmbana nti wabakunda. Ndakunda bariya kubera ko dusengera mu icacu imwe, abandi nti wobakunda. Uriya mwana ndamukunda, arimo Imana itamurimo nti wamukunda. Aho umuhaye Imana iri muri wowe ntiyahinduka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Abantu basigaye bakunda abantu kubera icyo babashakaho. N'ubu murankunda kubera ko mufite icyo mbahereza. Mukunda guhabwa ariko nimukunda gutanga. Bwana asifiwe. Mukunda ikiva mu bantu ariko nimukunda mwe ko ari icyabavamo. Ariko Imana yarabyitegereje, ibona mwagize uburyarya, igihe kiraje kugira ngo mutembane. Ariko umuntu nzagukunda kubera ko wanguriye costume, igihe utazaba ugomba kuyingurira bizagenda gute? Umupastor akunda umukristo kubera ko ari mu kugira ikintu azana mu kanisa. Iyo akennye ndacobongera kuvugana, umenye ngo nawe
ugiye gutemba ariko mana zageze gute nimwegure muveho bashumba nimwegure mugende bitarabana banuzi nimurekure bitarabana bavuga butumwa nimurekure bitarabana nimurekure ubu bitarabana we murekure bene data bitarabana nimurekure nimba donc umuntu iyo umushumba je navukiye mu itoro none nakuriye iyo mushumba yabonaga hari intama yatatanye zaraparikwaga twamara ngo gutarama ku kanisa tukaja ngo kumusura tukamugenderera tukamuganiriza ese aho zagenze gute kumaze kabiri utaza mu kanisa kumaze igihe utaza wabaye iki akabaganiriza yaba yaraguye bakamusengera kongera akagaruka urwo rukundo rwagiye ariko kuko warukamije urwo rwangano mugiye gutembanwa narwo Imana ihagurutse Meshake Saduraka na Abedenego izo nkubwiye n'ukuri kandi izuba ritararenga dosta kotariba peno standa kumva mwana shari wo kota egaye izuba ritararenga mugiye kubona ikimenyetso yego peno sta egaye izuba ritararenga mugiye kubona ikimenyetso mu Rwanda muri Afurika impande zose mugiye kubona ikimenyetso uri hose mugiye kubona ikimenyetso mugiye kukibona yego nostakasa jonde stalaba ometa kostaliba ometandikastika shaidanga jalastika ndakumva peno watandikostika egaye jambo rizarivuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga ngo umuntu niyumva ijwi ryanjye ngo agakingura urugi ngo ndaza tubane hari abantu bihumuriza ngo Imana izatubabarira ngo Imana n'urukundo kandi waranze gukingura umutima wawe ngo Imana yinjire irakugirira gute n'urukundo kandi utarakinguye umutima wawe ariko ivubira ababi n'abeza gute Imana ivubira ababi n'abeza kugira ngo irebe ko ababi bahindukira ariko ijambo ryaravuze ngo uzasome mu migani ku gice cyawo cya mbere were ku murongo wawo wa mbere umanuke hasi ijambo ry'Imana ryaravuze ngo nabaramburiye ukuboko ntimwabyitaho yabavubira imvura kandi muri babi ntimwabyitaho ariko igihe kirageze kugira ngo nayiba mwazi yabagaragarije urukundo ariko mwanga gukingura imitima yayo nese kw'Imana urukundo ntago urukundo rwo rurangira se urukundo rw'Imana imbazo zo ntizigira akagero urukundo rw'Imana ruriho rwahozokera n'ubu ruzahoraho jambo ryaravuze ngo uzasome muri Yeremiya igice cyawo cya 40 umurongo wa 4 haravuga ngo noneho rero uyu munsi wa none ndakubohora nguvaneho iminyururu iri ku maboko yawe nushaka ko tujyana uze tugende ariko nudashaka toka urorere ntabwo Imana yireka isana ntacyo nishaka itakare reka Imana ntabwo Imana imenyerwa yaragucyashe uranga yarakuburiye uranga yarakubwiye ngo tugende uranga uragira ngo igushire mu ishumi oyagumana na Satani kuko wanze kwemerera Imana ndakubohora nguvaneho imigozi iri ku maboko yawe nushaka ko tujyana uze tugende ariko nudashaka urorere nimba utabishaka rorera ugiye gutemanwa n'ubugome bwawe yatanze liberté ugiye gutemanwa n'ishyari ryawe ugiye gutemana n'uburozi bwawe ugiye gutemana n'ubugome bwawe ugiye gutemanwa n'ubusambanyi bwawe ugiye gutembanwa kandi ntawe uzakuvana utembanwa uzatembanwa na Satani wemereye gukorera yego uzatembanwa na Satani arivuga butumwa muri no misi mpamvu nikije cyane ku kintu bita urukundo urukundo rwarakendeye ariko nkuko nabikubwiye wabaza abantu avuga ngo ni iminsi y'imperuka ihangane urukundo bigomba kugenda gucya ariko nkibaza kugera ubwo ubona umushumba adakunze ntamaze haraho menose kubona muri no minsi umushumba umwe baramwimuye abakristo bakora umunsi mukuru barishima bakora umunsi mukuru nje ariko ndebye ibyo bintu bibaye abakristo ukuntu bishimye bakoze umunsi mukuru ukuntu we kwishima ati Imana ishimwe kuba mujyanye
ntekereza kabiri kubera iki abo yarashumbye bishimye mbaza umwe nese byibera iki nguriya muntu ngo ari shitani ngo kujya tugira ngo je kutihana kuzima ndibaza sanga ni kakano karimo k'urukundo rwabuze ntabwo ivuga butumwa riri gukorwa muri no minsi dafite urukundo rimaze iki intego yaryo ni yije muri no minsi ivuga butumwa rikorwa nta rukundo rigira kazi karyo nivuga butumwa rikorwa ubwaryo ariko ntabwo Kristo ririmo ivuga butumwa rivugwa kuzuri bishop ukabwiriza nzatangara nzatangara ukabona umuntu afashe mikrofone ngo ndashima Imana ngo yarangaburiye ngo yambaye akazi keza ngo ubundago ngo ntanza ngo Imana yishe umudayimoni w'inzara niza bimarika itore bimarika abantu bari mu kanisa kandi hari abantu bashoje mu kanisa icyo ntacyo bibamari bigumana areke gushima yaravuze ngo nari nshonje ntimwangaburire ayo mashimwe ntacyo amaze imbere y'Imana uvuga ngo ndashima Imana ko nahawe akazi none gitangaje ngo nageneye pastor bishop wansengeye ngo namugeneye ishimwe kandi pastor iwe afite itaje araramo afite ibyo kurya ameze neza abana bari kwiga bitagoranye akamuheza kandi muri iryo teraniro hari abantu bambaye ubusa muri iryo teraniro hari abantu bafite ibibazo muri iryo teraniro hari abantu bashonje wamara ngo mumfashe guhereza Imana amashyi ayo mashyi ntabwo Imana igi yakira kandi arababura wumva byagenda bite yashima Imana gute yashima Imana mu buryo bufatika gushima Imana iz'Imana yagukoreye niko yabwiye wari uvuze ngo shaka gukurikira arabubwira ngo kugira ngo tugendane neza banza ufate ibyawe ufite naguhaye watunze ufite ugenda ubishira abakene babanze barye uze tugende donke gushima Imana tanga ishimwe uhereze mushumba nta kibazo ariko gushima Imana kuzuye gira n'abantu ugaburira muri iryo teraniro bizaba ibihamya ko Imana yakugiriye neza abantu mujye mushaka ko Imana izaza tukayibona n'amaso abantu mwabaye ibigani ntabwo mugikeneye ko Imana ibakoresha ukeneye ko izaza kuko mudashaka ko Imana ibakoresha nimba Imana imbaye ibyo kurya iragira ngo mpereze n'umuturanyi wanjye ushonje nimba Imana imbaye costume iragira ngo nambike n'abambaye ubusa abantu muri kwikubira nimba Imana imaye akazi iragira ngo ako kazi mbaye nzagakoreshe ngaburira abashonje nambika abambaye ubusa ariko mwebwe muri kwikubira ubwanyu ariko izo mwikubiye mugiye gutembanwa nabyo hakika ya Mungu kandi yarabivunikiye niwe wazihaye se aho izo mbaraga niwe wazihaye Imana igutiza ntabaryama kuja mu kazi bikananirana ntabaryama bakazuka bapfuye nakakazi ntigakora aho uriki wowe warabivunikiye ufite imbaraga nta mbaraga ufite jambo ryaravuze ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba nimba waravukiye gutuma abantu bajya mu makuba rero ntabwo uri umuvandimwe ahubwo uri wa Satani umuntu Imana nimba aramuhaye akazi nimba yamuhaye byo kurya wumva ko yashima gute gushima kwe kuzuye tugendeye kuri Bible cyangwa se ku ijambo ry'Imana rivuga yagashimye gute gushima kwiza nukugira n'imirimo mizima gushima kwiza nukugaburira abashonje gushima ntabwo ari amagambo ni ibikorwa nimba ushima mu magambo ntabikorwa ni zero jambo rya muririnze yaravuze mu wacumi aravuga shima umwami wo mu ijuru ntanga icyo mushimisha nari mbosha arambohora nari ndwagira gute arangiza gushima kwawe ngo yaguhaye akazi ako kazi kari we gafitiye umumaro gusa utambuka ku bantu bambaye ubusa ugakikira ukigendera izo ntaco bimaze ese gushima mu nsengero ubivugaho iki mu cyumba gushima mu nsengero biremewe cyane nuguhamiriza abantu ko Yesu akora imbere y'imbaga y'abantu ukereka abantu ko Yesu akora donke bakabimenya ko Yesu akora donke nuguhamya ni ikimenyetso cyo guhamya no kwereka abantu bataramwizera neza ko Yesu akora ubwa kabiri kandi ukimara guhamya
kandi ukabagaragariza ibikorwa ko atuye muri wowe uri gushima atari iz'amagambo. Ariko aho umuntu aze n'urugero ngiye gutanga kandi hari abashumba babikora. Umuntu araje ati mukozi w'Imana nsengera bagiye kunsohora mu nzu nabuze uburyo nakishura inzu, ngakubwira ngo pfukama ngo usengere kandi mfite ifaranga. Izo na ubwo n'uburyarya ntabwo birayemera kusengera umuntu ku kibazo afite kandi wakagikemuye. Mu gihe umuntu anganye uzambwira Imana izampa ifaranga, ariko Mana uzampa ifaranga, uzampeza amafaranga, umpe ndumva shaka gusenga Imana mu bikorwa atari amagambo. Urasenga Imana mu magambo ntaco bimaze. Gusenga Imana mu magambo izo ntagaciro, izo ntaco bimaze. Yesu ntabwo yegeze asengera abantu mu magambo, yasengeye abantu mu ijambo ndetse no mu bikorwa. Baramuganye bageze mu gihe cyo kurya inzara ibishe, arabagaburira bararya barahaga. None uri gushaka guhaza inda yawe warangiza ngo uri mutumishi wa Mungu, uri gukora ngo niko mutumishi wa Mungu, ngo Imana yarampamagaye ngo ndi umukozi w'Imana. Bongo yako kuko cyo ni ikinyoma cyambaye ubusa. Yesu yageze ku mukobwa wa Yayiro asanga yapfuye, arasenga aravuga ngo mukobwa kanguka. Amaze gukanguka aramwumvira arakanguka, aravuga ngo kandi mugende mu mugaburire. None wowe uri gusenga Imana mu magambo, uri kubwira Imana mu magambo, ahubwo uri gushaka kubakamuramo na twatundi twamareza munsi, kandi ibyo bigezweho twamareza munsi. Ariko uzabona ishano, uzatokombera hakika ya Mungu, uzatokombera wasanga wazemera, uzatokombera ugiye gutemba. Nukuri ugiye gutemba. Imirimo wakoze mu magambo ntabikorwa ntago yegeze yandikwa. No, muri Yakobo igice cya mbere umurongo waho ndatekereza wa 22 haravuga ngo ariko rero mwumva iryo jambo ngo kandi mukora izaryo, ngo kuko umuntu wumva iryo jambo gusa ngo ntakora izaryo ngo ameze nk'umuntu wireberamo mu ndorerwa mu kwasa yamara kugenda akibagirwa. Kumva ijambo udakora izaryo warayobye, uzatembara. Yego, ndabivuga nk'uzapfa ejo nitambukire. Ariko kuvuga ubutumwa udakora izubutumwa bukubwiye warayobye, uri umupagani. Guhanura udakora izubuhanuzi bugutegeka warayobye, uri umupagani. Ngo ariko rero mwumva iryo jambo kandi mukora izaryo, kuko umuntu wumva iryo jambo gusa ntakora izaryo ni umupagani, ameze nk'urebera mu ndorerwa mu kwasa ngo yamara kugenda ngo akiyibagirwa. Yego. Ese ivuga butumwa dukeneye muri no minsi nivuga butumwa rimeze gute? Iyi ndavuga iyi minsi turimo, iminsi igaragara nk'iminsi ya nyuma, hakenewe ivuga butumwa rimeze rite? Ivuga butumwa dukeneye niribwiriza abantu ubutumwa bwiza, rikomora ibikomere mu magambo, mu mvugo ndetse no mu bikorwa. Ivuga butumwa rinyunyuza abantu rigarushaho kubakomeretsa. Iryo ntaryo dukeneye, ntaryo dukeneye. Iryo ntabwo rikenewe. Yego. Ivuga butumwa dukeneye nivuga butumwa ribwiriza abantu ko Yesu akiza mu mvugo ndetse no mu bikorwa. Pastor ugata akomana bashumba muzabonisha ukihandagaza ngo narindi mu bihe bikomeye, ngo nazaga ngera mu gihe ngo inzara ikankubita nza nkunda kubyumva ngo ngasonza, ngo ari kubunono ngo zabiye zaragiye ngo ndanzara nkigira mu rugo kandi ntamuyoboye. Inzara zirazisha, intamuyoboye zambaye ubusa. Ngo ndashima Imana ngo umudamu wanjye ntiyambaraga sinabona uko mwambika, ariko barambara. Ariko abantu uyoboye bambaye ubusa, warangiza ngo nimutere haleluya, ubwo ni ubupfapfa, uzatembanwa na so Satani. Yo bose se abagabo barakabarangiza. Donc ntago yabarangiza ariko yanabarangiza. Impamvu atabarangiza ubu nukubera ntabushaka afite umururumba. Yesu ahimbazwe cyane. Kuri duka bintumwa
abandi ibihumbi bagize gute barariye bagira gute baranasigaza kubera iki kubera umwete n'ubushake uyu mushumba afite ubushake n'umwete kino gikwembe kimwe hari ukuntu Imana yabigenza abambaye ubusa bakambara kuko nta mwete nta n'ubushake afite azarimbuka bafite umururumbo wo kwikubira ariko nta rukundo bagifite muri bo babaye ariko muzatokombera muri mutegere gato gusa muzatokombera bazatokombera uyu munsi byawe byose haracyari amahirwe ko hari ibintu byakosoka turacyafite amahirwe ko Yesu acicaye ku ntebe yimbaza cyane ko turi mu gihe cy'imbabazi reka mbivuge gutyo cyo gihe twacungwe n'amaraso ya Yesu Kristo cyo mu gihe cy'imbabazi uyu munsi mbere yuko batokombera mbere uko bigenda bike hakorwa iki bakore gute kugira ngo hari turi ko ibyo twasubiza ku murongo amazi atararenga inkombe icyambere mugomba kumenya aho uri hose waba warize utarize warakijwe utarakijijwe ikintu ugomba kumenya wowe nuko none niho hawe gusa uyu munsi wumvishe amakuru niho ejo ntabwo ari ahawe none niho hawe nimbukizwa nimbufata ingamba zifate none nimba hindukira none nimba wakira Kristo mwakire none aha niho hawe ejo ntabwo ari ahawe ejo sahawe fata ingamba none hawe none ahawe ariko ejo ntabwo ari ahawe nuko bimeze gukizwa n'uyu munsi gukizwa ntabwo ari ejo n'uyu munsi yego gukizwa n'uyu munsi ntabwo ari ejo urakoze cyane Daniel tugiye dusata n'imisozo mu kanya turi buze gusoza twari turi kureba ku ivugabutumwa rikeneye cyane ariko twari tugiye tugenda ku kintu cy'urukundo cyane tubuze mu bitwa kostika pero stifo egaye tando shalama ngakota telo stika egaye pero kostiliba hela sitaliba shelo taliban ngo zafasha baratubana mu kanisa ngo abandi ngo mbihore ariko nusoma neza ijambo ry'Imana ryaravuze ngo mugirire bose neza uko mubonye ubu cyane abo mu nzu abizera ariko bose barimo bose cyane abo mu nzu y'abizera aho barandeba ari n'abandeba bagashaka gucira ngo ninzara imutera kuvuga ibyo aho wadashe ku muceri ukampa ngarye ngo aho ngo n'ubukene aho wakoze ku ifaranga ukampa nimba ufite urukundo ngo n'ubukene wakoze ku ifaranga ukampa kubera ko nta rukundo ufite no wabibwirwa nande kandi nta matwi ufite icyawe n'ugukirikika ariko ugiye kurimburanwa na Satani nutihana nona ejo ntabwo ari ahawe yego urakoze cyane Daniel natangaye ukabona umuntu yavuga ubutumwa mu isoko n'ahandi abantu bakamureba ugasanga anyuze ku bantu bafite business bari gucuruza bakamwitegereza mama bakamureba bamara bakazunguza umutwe ariko ayo matwi wazibye agiye gucura injereri ayo matwi wazibye agiye gucura injereri wazanga wazemera ayo matwi wazibye agiye gucura injereri hari umuntu ushaka kubuduteza amatwi cyangwa se ushaka kumva ijambo ry'Imana ati akabifata nkaho uri kubabwira ngo ejo injeri zigiye kujya gucya bigiye kugenda gucya akavuga kuri kumutera ubwoba ko Imana ari urukundo huza iki kintu twavuga ko Imana n'urukundo no gutanga message zikakaye gutanga message zikakaye ntabwo ari nje wa mbere waba uzitanze na Yohana yavuze ngo mwabana b'inshiramwe nimuhunge umujinya ugiye gutera na Yohana yarabivuze na Mose yarabivuze ntabwo naba mbaye uwa mbere ikingenzi nuko naje natumwe n'Imana nutihana none ejo ntabwo ari ahawe ndabitangaje none ugihumeka ejo ntabwo ari ahawe ubu ejo ntabwo ari ahawe na Yohana aravuga ngo mwabana nimuhunge umujinya ugiye gutera amen haleluya na Mose yarababwiye bigeze kuri Yosuwa arababwiye bamwe we aranabakubita amen uko niko Imana namwe igiye kubakubita mugiye gukubitwa munatemba mutazongera kuzura umutwe ukundi kubera abantu bakabije kumenyera Imana
bakabisha kumenyera Imana. Yagiye kubagereza Imana, bamwe yabajyanye ku gasoko kubageragereza ku gasoko, barangije bariyoberanye. Baje mu makanisa biyoberanye, bajya ahantu biyoberanye, bereka abantu ko bakijwe biyoberanye. Ariko ikibi mwakoze kigiye gushyirwa ku mugaragaro. Izakoreye mu rwisho bigiye gushyirwa ku mugaragaro. Izo wavuze mu rwongorerano bigiye kumvikanira hejuru. Natangaza ile habari. Yego, urakoze cyane. Twari turi ku kintu cy'urukundo. Nicyo kintu umunsi nashatse ko tuganiraho cyane tukagitsindagira cyane, kuko ikintu bita urukundo gihatse ibintu byinshi cyane. Uvuze ubutumwa nta rukundo, ariko na Yesu yarabivuze icyo nakora cyose ntafite urukundo nta kiba bimaze. Niyo mpamvu nibanze cyane ku kintu bita urukundo, kuko iyo urebye uretse no mu bizera twagiye tujyamo twabate abantu bizera cyangwa se abantu bitwa ko bajya gusenga, babitwa ko ari abakristo, urukundo nta ruhare. Ubona ko nta ruhare, ibimenyetso byinshi cyane ushobora gusanga bidahari. Ariko no hanze ugasanga umugabo yisha umugore, umugore yisha umugabo, umwana yisha ababyeyi. Ugasanga ikintu bita urukundo nimba ari iminsi imwe ariko tugomba kubyakira. Nicyo kintu namye nibaza, turabyakira gutyo ese nk'abavuga butumwa Yego. bagifite kamvuge gutyo, bagifite inzira zigana Siyoni, Postakista. turarwanya uwo mwuka wateye wo gutuma umuntu yakwica umuvandimwe we, akica umubyeyi we, akica babana. Uwo mwuka uko waturutse kuri Satani, umuntu ugifite inzira zigana Siyoni, turarwanya gute uwo mwuka kugira ngo ahari ibyo tuvana mu kwizera. Nicyo kintu nashatse ko tugana. Tanda wakastika shewile boliba ndakum pendo stala banga pene kotali goria pendo stili banga shando sti egai. Ikintu mugomba kumenya, ntabwo Imana muyihemba. Imana yarababwiye mwanga kumva, ntabwo Imana muyihemba, ntabwo Imana muyihemba. Kuva kakanya izavuzwe zose kubera ko mwabiciye amazi bigiye gusohora. Imana igiye kuba mugiye gutemba, nta gihe kandi mugifite. Igihe mwarabwiwe, ubutumwa bwaratambutse, nta muntu utaramenya ko icyaha ari kibi. Murabizi rero nta kindi cyo gukora gihari, ahubwo ikibi, icyago, amarira, agahinda, umuborogo bikugezeho kubera iki waze kumvira Imana. Ndabyumva cyane, ariko ijambo uragira ngo twongere tubivugeho se? Yego, ariko ijambo yavuga ngo mbese imfatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki? Uransubiza ko yasenga. Yego, nimba habonetse icyo cyago cy'urukundo ruke, kambyita urukundo ruke cyangwa rukaba nta n'uruhare, kuko kugira ngo wice umuntu nuko nta rukundo na ruke ufite uretse kubyita ubunyamaswa. Niyo kintu nashatse ko tuvuga hanene. Harako mwebwe murahangana gute n'umwuka waje mu bantu ukabakamura mu rukundo kugeza aho umuntu yica undi? Byahoze ndabyemera, ariko uyu munsi murahangana n'uwo mwuka gute? Imana ntabwo tuyemba turabyemera, ariko Imana urukundo nanone tubyibuke. Turangana gute n'uwo mwuka? Ahubwo turakora iki none? Ni none ariko none umushumba witeguye gukira, umukristo witeguye gukira, umuntu wese witeguye gukira, waba warize ufite diplome, waba uzi Icyongereza n'Igifaransa, mera nk'abagabo bari Nineve, umere nk'ababyeyi bari Nineve, umumere nk'urubyiruko rwari Nineve. Nimurangiza muce bugufi, mwihane, donke mwereke Imana imitima yanyu, muce bugufi, mwature, mwihane. Ngo Nineve ngo baretse kurya, amaka yabo ntiyarya, amatungo yabo yose ntiyarya, abo mu gihugu bose ntibane, baca bugufi. Bamaze ngo guca bugufi, Imana ibagirira ibambe. Abiteguye kurokoka, abiteguye gukira, nibemere guca bugufi, bemere guca bugufi, bahamagara Imana, bemere gutakambira Imana, bace bugufi bihana. Haleluya! Bareke kwimikinda. Nimumara kureka kwimikinda, muce bugufi mu maso y'Imana, muce bugufi imbere y'Imana. Nimumara guca bugufi imbere y'Imana, Imana irabagirira ibambe. Ariko nimutemera guca bugufi none kandi
muratembana. Nimutemera guca bugufi none muratembana. Nimumere nk'inene, nimumara kumera nkabo mwuname mushyire icyubahiro cyanyu hasi, mutakambe muca bugufi, muhamagara Imana, mutakambe, utakambe ma, utakambe uhamagara Imana, utakambe unira Imana. Izo kurya inda buretse kwimika inda mubireke, yemwe mube muretse kwimika inda mutabasi Imana, mube muretse kwimika inda ndetse muce bugufi musenge. Izo bindi mubihagarike, musenge Imana, mutakambira Imana. Nimumara gusenga muri imbere y'Imana, Imana irabatabara. None kandi nyuma ya none muzaba mwatesheje agaciro buno butumwa bwiza bw'Imana, muzatembana. Ile njo ukweli. Murakoze cyane. Kwa ujumbe hili gahunda ni ukwegera Imana tugataka tugasenga. Penos taliba duhere ku bayobozi bo hejuru tukagera kubo hasi, kubasenga done taliba, kubashumba b'amatorero, abadiakoni, aboroheje, abakomeye, mwiyambura icyubahiro cyanyu n'amakote yanyu, muce bugufi. Imana iragira ibambe. Ariko nibitabizo mugiye gutembanwa na Satani hano gatoya. Ko turabisunikira abashumba se ngo ari basenga cyangwa twese muri rusange? Ni twese muri rusange. Navugiye muri rusange. Duhere kubo hejuru, abize n'abatarize, abanyabwenge ndetse n'abaswa, twese duce bugufi. Kubera iki? Twaremwe n'Imana, turi ibibumbano by'Imana. Nibitabizo muzaba mwakunze Satani kuruta Imana, muzatembanwa nawe. Yego. Tukatugushime Daniel. Amen. Katugushime tujye tugana ku musozi dusaba. Ndastako talibangawa. Penostiko ego uranyohera mwana. Ondetako stilibanda. Pelostika eshada. Tano weko stiliba. Penostika egolme. Talastika gaya. Shalostita eliba. Peno wanga kota. Heliwa tandistika. Pelostife golia. Shando talibanga. Hewi dokita talikista kuwa. Ndanita labokostifo egai. Urakoze mwana. Hey! Taliwiriganda. Moneta ngostika. Shalaboti kolibanga. Penostike gloria. Mureke kwanduza urusengero. Muhindukire. Imana izabatabara. Imana ariko bwiye. Nostike gloria. Muhagarike kwanduza urusengero. Mubihagarike. Nimumara kubihagarika mugaca bugufi, Imana izahagurutsa ubutabazi bwayo. Yego. Nimwamagana Satani azabahunga. Nimwegera Imana uyu munsi nayo irabegera. Amen. Abantu mwihimbiye ubwenge Imana itabahaye, ariko Imana iraje kugira ngo ibahane. Kandi ico kintu kibabaje Imana. Nostaliba uricaye uri muhoranije disi ngo ivy'Imana se ngo ivyo nibiki, kandi warakuyemo incuro nyinshi uri kwimuhoraniza ngo izo ngo ntabirenze ngo ibyo se nibiki. Donc wihaye amahoro Satani yaguhaye, ntabwo Imana yari yo yaguhaye. Urawumva utuje, Satani muri kumwe ariko ntago muri kumwe n'Imana. Ariko iyaremye umuntu mu ishusho yayo ije ifite uburakari bw'inkazi. Ariko Imana yatanze ubwenge. Ubwenge kwavuze ngo ubwenge bwo kwica. Ubwenge bwo kubyara yaravuze ngo kubyara dushoye kurera. Iravuga ngo mugire ubwenge ng'ubw'inzoka, ngo ari mwirinde kuryana nayo. Mwabaye inzoka kubera ko mwari y'abana, mwari umuntu Imana yaremye, ariko igihe kibagezeho. Reka tugushimire Daniel, Imana iguhe umugisha. Nostakotalabanga pelostikaliba shewotalibanga notekostaliba habetosta. Negeze ndangara numva nuzu umwuka wifuye, numva ngiye guterura umumama pasteur umwe, numva tangiye kubwiriza ngo muje mu buringanire, ngo muje ngo ndimukazarabo mudashoboye kurera. Ndamwitegereza mama we. Hando talibanga shalibo ko taliba distiliba yongihinduka nka Eliya mama. Penota nari kohereza umuriro. Hayo ketalibanga ukagutwika. Shalata kostilibanga. Pewe stiko libanga wa sheloli taliba. Tano talibanga. Sheko taigai. Herobide bolia. Tala kostiligaya. Pewa taliba. Hey!
hanga kakastiliba pelostalibalibanga mwimbi ubwenge Imana itabahaye ariko iki nico gihe kugira ngo muhorwe ibyaha mwakoze. Ndasoje, Imana ibaha umugisha. mu gihe hagize icyaza ikantesha inzira yawe cyangwa kikandemerera urwo rugendo mfite uzazuca uwo mugozi uzabumbusha umutima nezezwa no kubohoka kabona uko ngukorera uzazuca uwo mugozi uzabumbusha umutima nezezwa no kubohoka kabona uko ngukorera urandinde mwami Yesu tunganiriza imigambi nibana urugendo uzanyibutsa urukundo uti ngwino mwana wanjye hasigaye umwanya muto ukaza uzwi ibyo byose ugeze iwaje mu ijuru ngwino mwana wanjye hasigaye umwanya muto ukaza uzwi ibyo byose ugeze iwaje mu ijuru sinahora mbaririza urugendo rwawe Yesu cyangwa se ngo nshidikanye kugukurikira Yesu umurimo wanje nuwo kugukurikira Yesu no gukomeza iyo nzira haleluya kuko wayimenesheje umurimo wanje nuwo kugukurikira Yesu no gukomeza iyo nzira kuko wayimenesheje. imbaraga n'amavuta bigakumara iminsi yose. Daniel, turagukunda. Amen. Kandi Imana iragukunda. Amen. N'abandi rero twagure mu izina rya Yesu Kristo. Reka tugusabe noneho mu gusoza ikiganiro cyacu usengera abantu b'Imana tukane ku musozo. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, Mana turagushimiye, turi ibibumbano zawe mwami, turi mu biganza byawe, ariko umuntu niki kumwibuka, umwana w'umuntu kumwitaho. Mana turagushimiye ku bw'aka kanya waduhaye, abwirwa benshi akumvwa na beneyo. Turagushimiye ku bw'amagambo twumviye aha, turagushimiye kubw'ubutumwa bwiza uduhaye mwami, icamba tukazarangiza amahoro, urugendo twatangiye tukarurangiza amahoro. Turagushimiye mwami ku bw'aka kanya waduhaye, turagushimiye kubw'ubutumwa bwiza mwami twumvishe duhawe nawe. Gira neza abantu bamaze kumva buno butumwa, ubaye gushira mu bikorwa izo buno butumwa bukeneye,
ube kugendera mu murongo buno butumwa bukeneye, ube gukiranuka mwana kukanini na gatoya, jambo ryawe rigwire kuri bo, ubutsinzi bwawe bugwire kuri bo kubw'ijambo ryawe, ukomera kwe kugaragare kuri bo, babaturwe nawe bemere bumvire, dayimoni unangira imitima ya benshi turamwamaganye, imbaraga zinangira imitima turayirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Mana bemeze, Mwuka wera bemeze, mu mitima yabo bace bugufi bahindukire. Jambo ryaravuze ngo hahirwa mu mitima yabo abafite inzira zigana i Siyoni, ngo nibagera mu gikombe kitwa Baka ngo bazahinduka amasoko, ngo kandi imvura y'umuhindo ngo izacamika imigisha, ngo kandi bazagenda bagwiza imbaraga. Reka bano bagenzi mu mitima yabo habonekemo inzira igana i Siyoni, habonekemo inzira igana Siyoni, habonekemo inzira igana Siyoni. Haleluya. Habonekemo inzira igana Siyoni, nibagera mu gikombe kitwa Baka hahinduka amasoko kandi bacamikwe mwami imvura y'ibigeragezo, imvura y'imihindo ibacamikira imigisha. Bemere bumvira iki jambo ryawe rivuze bahindukire. Mana mbagutumyeho kugira ngo bagenderere, umuco wawe ubagereho, ubwiza bwe bubabonekere mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze. Amen. Imana iguhe umugisha. Amen. Murakoze.